ndabasuhuje mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Twongeye kubaha ikaze kuri uyu munsi wa 14 mu minsi 40 y'amasengesho yo kwiriza dusoma igitabo cyo kuva iminsi 40 yo kubohoka. Turizera neza ko Imana ikomeza kutugenderera, kuko ijambo ry'Imana ridusezeranya yuko iyo dushatse Imana turayibona. By'umwihariko yare amasengesho yo kwiyiriza haba harimo imbaraga zikomeye, nkuko Yesu yabwiye abigishwa be mu gihe hari umudayimoni bari bananiwe kwirukana, akabwira ati uwo mudayimoni nta kindi kimukuraho uretse gusenga no kwiyiriza. Mu gihe nk'iki hari amajwi Satani aba atubwira kugira ngo aduce intege, ariko ibyo ni ibinyoma abagira ngo atubeshye twe gukomeza ngo dukore icyo Imana iduhamagarira. Ariko turabizi neza ko Imana iri ku ruhande rwacu, kandi yadushoboje muri runo rugendo tumaze gukora rw'iminsi 13. Uyu munsi tukaba tugeze ku munsi wa 14. Iyo yatangije urwo rugendo irakomeza iduherekeza. Kwiriza harimo ingufu, kubera ko ijambo ry'Imana ritwereka yuko ibyifuzo by'umubiri bitandukanye n'ibyifuzo by'umwuka. Iyo rero turi mu bihe byo kwiriza, tuba tugira ngo tunatsikamire ya kamere wa mubiri wacu, kugira ngo umwuka wacu urusheho gukomeza gusabana n'Imana no kurushaho kumva neza icyo Imana itubwira. Rero hari byinshi byiza Imana iduhishiye muri uyu mwaka wo kugendererwa. Reka twinjire mu mwanya wo kuramya no guhimbaza, turaza gukomeza dusenga kandi twumva ijambo ry'Imana. Jehova e son nom, Jehova e son nom, Jehova.
worship team barakoze kutuyobora mu ndirimbo yo kuramya Imana yacu. Ni Imana ikomeye, Imana ishobora byose, Imana izi byose. Ni ishema ko ari Imana yacu. Ku munsi wa 13 ubwo twasomaga igice cya 13 mu gitabo cyo kuva, twabonye yuko tugomba guhora tuzirikana ibyo Imana idukorera, kandi tugasangiza n'abandi ubuhamya bw'ibyo Imana iba yadukoreye. Ikindi twabonye uburyo Abisirayeli basabwe kugira ngo bave muri Egiputa basiga ibyo bari bafite. Aho naho isomo dukuramo n'ukurekura tukegurira byose Imana. Twakomeje tubona uburyo Imana yabanyujije mu butayu, niyo nzira Imana yahisemo. Aha naho isomo twakuyemo nuko tugomba kugira ukwizera, tukaba tuzi ko inzira Imana iducishamo yo izi byose, izi byo tudashobora kumenya ari yo ikwiriye, kandi mu iherezo iyo dukomeje kuyubaha tubona umugisha wayo no kugira neza n'imigisha yindi myinshi iba yaduteguriye. Twashoje iki gice tubona uburyo Imana yayoboraga Abisiraheli ikoresheje inkingi y'igicu, ndetse yakomeje no kubayobora ikoresheje n'inkingi y'umuriro mu ijoro. Ibi bitwereka uburyo tugomba gukomeza kuyoborwa n'Imana. Dushingire kuri iki gice twabonye ku munsi wa 13, ikintu nifuza ko dusengera no kugira ngo dukomeze dutere intambwe mu buryo twegurira byose Imana, nkuko Abisiraheli byabaye ngombwa ko bava aho bari bari. Mu nyigisho twabonye uburyo ntago biba byoroshye Imana kubwiye ngo vaho wari uri ujya ahandi utazi ibigutegereje, ariko mu rugendo rw'Imana ibyo ngibyo ntaho twabihungira. Ni ngombwa ko twemerera Imana ndetse naho itujyanye, tukavuga tuti Imana nubwo haba hagaragara nkaho ari mu butayu, ariko tugirire Imana ikizere. Nagira ngo dusengere muri kuri kijyanye no kugira ngo twegurire byose Imana, kuko hariho n'ikindi twabonye uburyo Imana yasabye Abisiraheli kugira ngo batange imfura n'uburiza kugira ngo babereze Uwiteka. Byose bigendanye no gutanga no guha Imana. Reka dusenge. Mana, ijambo ryawe riratubwira ngo isi n'ibiyuzuye n'ibyawe. Nta na kimwe dufite, ibyo dufite n'intizanyo waduhaye. Mwami Yesu, waratubwiye ngo umuntu ukunda ubuzima bwe azabubura, ariko uhara ubuzima bwe azabubona. Turakwinginze kugira ngo udufashe twe kugira ibyo dufataho. Reka byose Mwami tubikurekurire, kuko nibyo twibwira yuko ari ibyacu Mwami, ni wowe biturukaho. Ijambo ryawe riratwereka ngo iyo imbuto idapfuye ngo ibore ijye mu butaka ntibasha kubyara nyinshi. Turakwinginze Mwami Imana, hamwe n'aya masengesho turimo, urifuza kutugirira neza, urifuza kutugenderera, urifuza kutwagura, urashaka kwagura icyo ngicyo waduhaye, ariko icyo bisaba no kugira ngo tukwegurire byose, tumere nk'iyo mbuto igwa mu butaka ikabyara nyinshi. Nicyo nisabira, nicyo nsabira bene data turi muri urugendo, turasenze kugira ngo he kugira ibyo tugundira. Reka Mwami ujye uhora utwibutsa ibyo wadukoreye, byatubereye ubuhamya, bitumye dukomeza gushika amatuzi neza yuko n'ibindi uduhagamagareyemo tuzabona ukuboko kwawe no kugira neza guturutse kuri wowe. Komeza uzamure ukwizera kwacu, dukomeze dutari intambwe tuzi yuko uri kumwe natwe. Mwami, turagushimiye rero ko ugiye gukomeza kuzamura ukwizera kwacu, uyobora intambwe zacu, tukurekurira byose kugira ngo dukomeze tubone ineza yawe, kandi muri byose izina ryawe rihabwa icyubahiro. Dusenze twizeye mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Amen. Kugira ngo atuyobore mu ijambo ry'Imana gice cya 14. Imana ibahe umugisha. Umwami Yesu, nashimwe cyane, mwiriwe neza. Ijambo ry'Imana riravuga ngo icyo muzasaba cyose mugishyizeho umutima, mwizere ko mugihawe kandi muzakibona. Iryo ni ijambo ry'Imana. Ahandi kandi rikatubwira ngo
ninde muri mwe umwana we yasaba ifi akamuha inzoka cyangwa yamusaba umugati akamuha ibuye ngo ko muri babi cyangwa tu ribabi tukaba tuzi guha abana bacu ibyiza kuki dutekereza kudata wo mwijura atazaduha ibyo twamusabye mwene data rero twatangira urugendo rwo kwizera intambara zarangiye imana yatweretse neza yuko iri mu ruhande rwacu ibirwanya cyangwa irwanya umubisha wacu turi mu rugendo ubu dutangira urugendo rwa kwere rwo kwizera kwizera imana twabonye kwizera iyo wabwiye muri iyi minsi 13 irangiye ntubwira igiti ntubwira ikintu ntubwira umusozi uri hurabwira imana isumba byose iyaremye ijuru n'isi niyo uri hubwira izere rero iriho irabyumva izere turi rero ku gice cya 14 tugiye gusoma ku munsi wa 14 igice cya 14 turasoma ni kirekire dusigaye tugenda dusimbuka kuko nizera ko muri abasomyi beza b'ijambo ry'Imana kuko nta bundi buryo uzamenya aha hantu nshuti yanjye turiho dusoma tugiye guhera ku murongo wa mbere tugeze kuri 16 dusimbuke ndasomera rimwe ndangize hanyuma tuganire icyo mwuka abwira itorero reka dusome Uwiteka abwira Mose ati Abayisraeli basubira inyuma mbabarirusha karongo kuri iryo jambo uritindeho urimediteho wibaze Uwiteka ashaka kukubwira ngo subira inyuma Eske we unemera ko bibaho neza cyane ashobora kukubwira ngo stop ashobora kukubwira ngo subira inyuma ashobora kukubwira ngo hagarara ashobora kukubwira ngo wikataza ashobora kukubwira atari kurirukanka ujyahe ashobora kubikubwira Uwiteka arababwira ngo Mose iruka ngo bambwirire ngo nibasubire inyuma ubwo bivuga ngo bari bakase bagiye ahandi hantu cyangwa banyuze indi nzira musubire inyuma ndagira ngo medite ku ijambo ngo Uwiteka aravuga ngo musubire inyuma Uwiteka aravuga ngo subira inyuma wowe sinzi niba kubwira ngo jya ku ruhande sinzi niba kubwira ngo hagarara sinzi niba kubwira ngo avance sinzi wowe uko kubwira ako icyo nkwisabira nisabira au moins menye ko bibaho menya ko bibaho menya byonyine ubyakire ubike menya ko Uwiteka ashobora kuvuga ngo urirukujyahe niki kikwirukanze urasiganwa nanyite ko ari giye uzaho nkujyana ko ari giye uzi ibyo nkujyana subira inyuma ndacyaraho nshuti yanjye gusubira inyuma ko bitoroshye ndanga gusoma ntaza kuharenga kuko numvise umwuka anyemeza kuhagarara pe kuki Uwiteka yatinyuka akabwira umuntu wari warangije kwiyemeza umuntu we umuntu umusenga umuntu baziranye akavuga ati no sorry ariko subira inyuma kuki Uwiteka yabivuga ndakwinginga rero mu izina rya Yesu haranira kumenya imvugo y'Imana mbabarira mu buzima bwawe mu kubaho kwa uzamenye ngo Uwiteka ashobora kubwira umuntu ngo subira inyuma Uwiteka ashobora kubwira umuntu ngo subira inyuma Uwiteka ashobora kukubwira ngo subira inyuma nkuko yakubwira ngo kambika nkuko yakubwira ngo cahanga nkuko yakubwira ngo iyi nzira nubwo ariyo yoroshye siyo nza kukunyoza Imana ikugire neza ubyakira ijambo ry'Imana ni ukuri Imana ikugire neza ubyakira reka rero dukomeze ngo basubira inyuma babamba mahema imbere yahitwa ngo ki Pihahiroti hagati ya Migidori n'inyanja imbere ya Barisefone uti imbere yaho hantu abariho mubamba mahema iruhande rw'inyanja quelle précision mbega ibintu bisobanutse gatatu farao azavuga abayisraeli ati azibwira ati bahabiye mu nyanja noneho ubutayu burabakingiranye nange ndanangira umutima we wa farao abakurikire nzihesherereza icyubahiro kuri farao no ku ngabo ze zose abanyegiputa bamenye yuko ndi Uwiteka abayisraeli babigenza batyo nkunda ukuntu bumviraga bambi umwami wa egiputa bamubwira yuko ubwo bwoko bwacitse batorotse umutima wa farao n'iy'abagaragu be irabuhindukira barabazanya bati twakoze ibiki kurekura abayisraeli bakava mu buretwa twabakoreshaga
atunganisha igare rye ry'intambara ajyana abantu bi ajyana amagare 600 yatoranijwe bien bien nandi magare y'intambara y'abanyegiputa yose y'abatware bategeka abayirwaniramo bose umva intwaro z'intambara sizo kamara Uwiteka anangira umutima wa Farawo umwami wa Egiputa akurikira abayisiraeli kuko abisiraeli bari bavuye muri Egiputa bateze amaboko mbese bavuze bati nawe nyagasani ubundi uko tugiye ntabwo tubize abanyegiputa babakurikirisha amafarashi n'amagare bya Farawo byose n'abahetswe n'amafarashi be n'izindi ngabo ze zose babafatira babambye amahema ku nyanja iruhande rwa hahandi imbere ya hahandi Farao abatuze abayisiraeli bubura amaso arabatungura mbese babona abanyegiputa bahuruye inyuma yabo baratinya cyane cakarongo ku ijambo baratinya cyane wibuka ibintu bigutera ubwoba abayisiraeli batakira uwiteka babaza Mose bati tukubaze ntamva zari muri Egiputa kutuzana ngo dupfire mu butayu Niki cyatumye utugirira utya kudukura muri Egiputa sibyo twakubwiriraga muri Egiputa tuti tureke dukorera abanyegiputa kuko ikiruta ruko dukorera abanyegiputa biruta ko dupfira mu butayu ntitwabikubwiye Mose asubiza abantu ati mwitinya mwihagararire gusa mureba agakiza uwiteka ari bubazanira uyu munsi kuko abanyegiputa mwabonye uyu munsi mutazongera kubabona ukundi haleluya Uwiteka ari bubarwanirire namwe mwicecekere kuko uwiteka niwe ntwaro yanyu ofete Uwiteka abaza Mose ati niki gitumye untakira bwira abayisiraeli bakomeze bagende nta kibazo kirimo 16 nawe umanike inkoni yawe urambura ukuboko hejuru y'inyanja uyigabanye yankonira cyakora Yesu uhabwa icyubahiro ushimirwa inkoni yawe abayisiraeli bace mu nyanja hagati nko ku butaka Uwiteka turasimbutse 25 Uwiteka akura inziga ku magare y'Abegiputa bituma akururika aruhije cyane Abanyegiputa baravugana bati uncira karongo aho hantu Uwiteka agiza atya akora gatenda akora kantu agira atya nyina magare yabo ayavanamo inziga ubwo urumva ko kugenda biruhije Baravugana bati duhunga abayisiraeli kuko uwiteka abarengera akarwanya abanyegiputa mbese ari mu ruhande rw'abayisiraeli 29 turasimbutse ariko abayisiraeli bacaga hagati mu nyanja nko ku butaka amazi ababera nk'inkike iburyo n'ibumoso uko nuko kuri uwo munsi uko niko kuri uwo munsi uwiteka yakijije abayisiraeli abanyegiputa uko niko kuri uwo munsi uwiteka yakijije abayisiraeli abanyegiputa abayisiraeli babona intumbi z'abanyegiputa ku nkombe y'inyanja ibaze abayisiraeli babona ibikomeye uwiteka yakoresheje imbaraga ze ku banyegiputa ubwo bwoko butinya uwiteka kandi bizera uwiteka n'umugaragu we Mose mwami imana mana tugusaba iki komeza uvugire mu ijambo ryawe komeza usobanura amagambo yawe Komeza wambukiranye ugere kuri buri muntu wese umubwire ibyo ushaka ko amenya kandi Imana hejuru y'ibyo ndakwinginga ufashe buri muntu kukwizera Mana izi si inkuru tuvuga dushishimura ducamo ubu n'ubuzima n'ibintu bizima wakoze n'ibintu bizima uyu munsi ukora n'ibintu uzakomeza gukora mwami duhe kukwizera nange ndakwihaye Imana kugira ngo mwami unyure muri gye ushimangira ibyo ushimangira Mwami utinde kucyo ushaka gutindaho kandi mwami bibukushima bye kubuko nshaka mu izina rya Yesu amen amen Imana ishimwe cyane intambara rero irashyushye intambara irashyushye hari ikintu kimwe nifuza kukubaza mwene data wari wagera mu ntambara utabona imbere nk'abari abayisiraeli Farao aje yiruka imbere hari inyanja inyuma hari ubutayu mukuri nta byiringiro byaho bari bunyure nta hantu babona wari wagera muri iyo ntambara fata icyo gishushanyo wari wagera mu ntambara
ubona neza ubwawe ko nta nzira uvuga utubundi inzira ubu ngubu tutabeshye ni iyihe mwene data aho rero naho abagabo aho ni hahantu tujya dutsindirwa aho nahantu iyo uhageze mukuri imana wamenye ni kurwanirira iyo mana wamenye nayo ubwayo ibishaka kuhesha icyubahiro mu buzima bwawe ishaka yuko utareba ubutayu ishaka yuko udatinya inyanja imbere yawe ishaka yuko utareba abanyegiputa bagukurikiye ishaka kuvuga uti imana simbo n'inzira ariko urayireba haleluya yesa guha umugisha ubyizeye mwene data mbabarira ukurureka zose waba waragezemo ukavuga uti iyo ndebye iburyo hari iki iyo ndebye ibumoso hari iki iyo ndebye inyuma iyo ndaho ngaho binyibutsa umwami Sawuli ajya kubabaza Uwiteka uziko ari uko ngo kwebwiye Uwiteka yakoze ibintu nk'ibyo wowe nanjye dukora kwicira inzira mwene data kwicira inzira yesa dufashe kwicira inzira kandi uri umwana w'Imana wizera Imana kwicira inzira Imana igikurinda wowe nanjye kugira ngo twicire inzira abantu benshi muri ubu buzima batunzwe no guhora bicira inzira iteka hahora ka plan kabitsa ahantu ko kuvuga ngo ibi ni byanga ndajya kira nacyo cyanze ndabwira uyu ubu ngubu byanze binabigenza gura nta na rimwe duhagarara ngo tubaze Uwiteka ngo Uwiteka wateganije ko ibi bizagenda biti yesa kugire inshuti yanjye akugire neza Imana nuko yababajwe na Sawuli imuvana ku butegetsi ku ntebe gute Imana yababajwe nuko ntabwo yari yarahiteretse byari byoroshye ko nayibwira ati ubundi nza kuza aha ngani wowe wahanshyize ariko Sawuli mwibuke intambara yarashyushye nawe ngo Samweli yaratinze kuza Samweli niwe wavuganaga n'Imana niwe wagombaga kumubwira iby'ijuru ryavuze kandi Samweli yari yamubwiye ati ntegereze Samweli aratinda ariko atinda Imana ibishaka yamana igitinda ibizi mu buzima bwawe arangije ngo abafilisitiya bari basazi begereye neza neza cyane hanyuma none ukindi kigeragezo cy'umuyobozi le peuple abantu barasakuza abantu bariho bavuga abantu basaze yareba abantu akavuga ati he abantu baransakuzanye le peuple abantu bariho barasakuza hanyuma imana nayo yatinze hanyuma noneho abanzi baraje aho hantu noneho ngo je me suis fait violence ndi hata nishakamo imbaraga nishakamo ibisubizo mu izina rya Yesu ntukaba umuntu wishakamo ibisubizo iga wabera iga kujya upfukama iga kuvuga uti ku munsi wa 14 nigishijwe ko nkwiriye kujya ntegereza Uwiteka sinkwiriye kwakira ibi sinkwiriye guca ha sinkwiriye kuvugisha ibi sinkwiriye kwemera inama zose bene data icyo kigeragezo kigera ku mwana kigera ku mukuru kigera ku maze igihe mu gakiza kigera ku mwami nka Sawuli kigera ku bwoko bwatoranijwe nta muntu kitageraho aho inzira ibura imana nayo yica ivuga iti ndebe ko nibura ari bwibuke yuko ari je mana ye ndebe ko yibuka ko ari je w'imana y'urugendo rwe ndebe ko aza nibura kuntegereza mwene data mukundwa nibiki bikugarije abajene nibiki bibugarije abahungu n'abakobwa nibiki urushako abavuga bavuze abo mungana bashingiwe abandi bagiye ubareba wowe urahura ategereje uribaza iyo ntebe uzayibaho kugeza ryari noneho intambara zibaye nyinshi hanyuma noneho nawe ugashaka kwikora violence kwihata tibyo arizo zose nuwo nari nararetse buriya ngiye kumufata kandi ubwo uzi impamvu wari waramuretse uzi impamvu wari umuretse hari ibintu atari yujuje by'Uwiteka hari ibintu nawe uzi neza ko bitari by'Imana urwo ni urugero ruba runjemo ngo muri byinshi dukore n'ibikwiye twigisha urubyiruko twigisha imiryango Yesu ashimwe cyane rero twese ariko bitugeraho abayobozi nka Sawuli bitugeraho abayobozi mu rugo bibageraho abantu mu kazi bibageraho ko umuntu aburi inzira ariko burya Imana ntiba yabuze inzira ibigira ngo irebe inshuro zingahe ni gute ukonta kuri yo hahirwa biringira Uwiteka ntabwo bakorwa n'isoni Yesu ashimwe cyane abayisraeli rero niyo situation bari barimo nuko noneho imana rero izi ibyo amahanga yibwira Yesu ashimwe cyane kubera iki kubera ko yaravuze ngo nibasubira inyuma itanga za instruction yamabwiriza ngo bwira abayisraeli basubira inyuma ndashima imana ko bemeye bambi
icyama ngo Imana igufashe nawe wemere ibyikubwira kabone nubwo nta sense bifite kabone nubwo utumva impamvu ngo babwire basubira inyuma ibyari bifite sense byari gukomeza imbere urumva bahunga ya nyanja badafite ubwato nibyo byari bifite ireme hari ibintu byo birojike dukubita aho ngaho ariko Imana ishimirwe umuyisraeli wumvira Imana ishimirwe wowe nangiye tugira ubuntu bwo kumvira ibyo Imana yatubwiye malgré que tutabyumva ngo nibasubira inyuma basubira inyuma barabyumvira noneho umva igitekerezo cy'Imana umva impamvu Imana yavuze ngo basubira inyuma nkunda ku Imana ibifite ubusobanuro aho uri yemera amashyi aho uri uyimbwirire uti ushimwe uhabwe icyubahiro kuko yo ibizi impamvu ikubwiye none suza amakuru yose wowe ubu se ibintu byose wowe urabizi ibyabantu wowe urabizi ibyabantu bibwira urabizi ese ibyiriho ushaka gukiza urabizi ese ibyimbere wowe uranabizi amakuru yose sura yazi ndakuraritse ukomeza ukurikira inyigisho yo ku cyumweru y'ijambo kumenya ijwi ry'Imana kuko Imana ifite amakuru yo kukubwira niyo yibitseho amakuru wowe hari amakuru zi Imana yari ifite amakuru avuga ngo kuko Farawo azavuga ngo Imana izi by'amahanga yibwira ngo iziko ibitekerezo by'amahanga ari ubusa ibitekerezo by'abantu n'ubusa Imana yari izi byo Farawo azibwira ngo azibwira iki ngo azavuga ngo ariko ngo babantu noneho ngo ubutayu bw'abamize ngo ubutayu ngo burabakingiranye nyumvira Imana ikamushuka waretse Imana ikakurwanirira ko ari izi ibikoresho izakoresha ko ari izi uburyo bwiza kuko izi imbaraga zo kurwanya Hallelujah. Izi imbaraga zibikurwanya. Yes, ashim. Izi imbaraga ziri mu bikurwanya, mu bigutesha umutwe, mu bikubabaza. Izi imbaraga zabyo waretse Imana ikakurwanirira. Kuko Imana irarenga ikamenya nibyo abakurwanya bibwira. Ikagukurura ibitekerezo. Reka nkubwire nakandi. Uziko rimwe izakwereka bicaye abantu bari mu nama. Ikwereke bahererekanya amagambo. Hallelujah. Ikwereke bahererekanya amagambo bajya inama kuri wowe. Uko bagomba kugira uko bakugenza aho bagucisha uziko izabikubwira Imana ikoresha ibintu byose ishatse Imana ikoresha inzira zose kugira ngo ikubwire le conseil ikubwire ariko ubwo nubundi ikubwiye hari ubundi kubwira ngo gira utyo noneho kera ukazamenya kuki Imana yavugaga gutyo ikazaguhishura ubwenge bwayo bwari buri izera Imana nshuti yanjye niyo ifite amakuru niza impamvu gutwaye icyo niza wikunyuza izakubwira Yes ashimwe cyane. Yes ashimwe cyane. Arababwira ati rero Farawo azagira ngo mwakingiranwe. Ati nange nzamushuka. Namara kugira ngo rero mwakingiranwe. Nzabikorera kugira ngo mbone uko mushuka. Nzamushuka ahaguruke. Si rimwe si kabiri muri bibiliya. Sinayirondora. Aha ni Imana yashukaga abantu. Niyo mpamvu nshuti yanjye. Jugendana n'Imana. Imana itaba contre toi ikagigushuka. Niko yavuze. Mwivugurura amategeko ti nimwanga kunyumvira nzajya mbashuka nimwanga kugenda mu mategeko yange nzahinduka umwanzi wanyu nge mbashuka nemere ko mushukika ntukagende utuma Imana igushuka igushuke kuko ibona ku neza ntiwashatse kumva Imana iramushuka tekereza warubizi wowe ko Imana ishobora kwemera ko umuntu ashukika yes Iyo ntamaraso ya Yesu yajemo iyo ntambabazi wasabye iyo nta guca bugufu ufite iyo utajya kumana ngo uvuge uti Imana nta kubeshye ndagusaba ndagusaba ikinyereka mbwira kuki wa resist Imana ntugatinde uresist Imana Imana ni kuri igirira abayiresist iramushuka imushutse arahaguruka aragenda kandi bizi neza ngo irashaka kwihesha icyubahiro mu maso ya Egiputa na Israel ndagira ngo wumvire ijambo waruzi ko Imana ishobora kwihesha icyubahiro mu bintu bibabaje akucyampa ngo mubyumve we urabizi sinzi mwe ariko giye mu gukizwa kwanjye no gukura nakuze mbwirwa imana iri papa bonheur imana inyihera icyo nshaka cyose nkomanga mu gitondo ikampa mvuga ibya sasiti kabimpa mbese iraho ibereyo kungira neza nta na rimwe nabayeho imyaka itatu ntarabwirwa ko imana iresista ntarabwirwa ko imana ivuga ngo yaburetse ntarabwirwa ko shwi kandi nayo ingirira neza ibyo nasabye byinshi yarabimpaga ariko sinarinze urwo ruhande muzi ko hari abakristu benshi batazi urwo ruhande rw'Imana ya papa ihora ari papa ariko umupapa se nyine ni umupapa ukubita akanyafu umwana iyo yakoze nabi ni umupapa ucyaha iyo biri ngombwa
ariko ni umupapuza akaguhobera akakubwira neza akorosha byose birashoboka niyo mpamvu ni ijambo ry'Imana rifite ubugi bubiri haleluya yes ashimwe mwene data rero ntabwo nari nzi ijambo n'ubu nahasomye ndongera ndakanguka ntabwo nari nzi ko Imana ishobora kuvuga ngo muri icyo cyago muri icyo kintu kiza kuba muri iyi kan cyangwa muri ibi bintu ni ikintu kiza kuvuga ni ikintu kiza kuvuga bene data niyo mpamvu mujye mushima amaraso ya Yesu aturiho twe niyo dukosheje niyo dukoze na Imana yibuka isezerano yagiriye mu mwana wayo nukuri natwe iraducapa yego igituresisti kavuga iti reka reka winjyana mu bintu byawe irabikora ariko neza neza cyareka wananiranye kweri ariko hariye yari hanukiriye Imana irabatwara irangije rero ishuka farao Yesu ashimwe cyane iramushuka kugeza igihe yavuze ngo twakoze ibiki ngo twakoze ibiki ubi bibintu twakoze nibiki gutuma twahumirije aba bantu bakagenda waruzi yuko Imana igishuka koko abantu igahuma maso mperutse kubibabwira gufunga gufrapa d'aveuglement uziko ijambo ry'Imana rivuga ngo umunsi twananiwe kumvira Imana mu ivugurura 28 Deuteronome ngo nunanirwa kumvira Imana izakohereza esprit ya confusion ngo wowe Israeli we nunanirwa kumvira Imana yubwa izagucanganyikisha yubwa izagutera confusion yubwa yo yemere bikubeho uvangirwe Imana idufashe cyane urumva rero aba bantu Imana yarabashutse ya confusion yibatera barahaguruka baragenda baragenda bati irabahumiriza gato ifunga amaso wari wabona hantu Imana ikujyana ahantu igafunga amaso abantu ese wari wabona hantu Imana igutwikira wari wabona gutwikirwa ndakwifuriza gutwikirwa n'Imana ndakwifuriza ko hari aho biba ngombwa Imana igutwikire nirangiza ariko izatwikuruye kubwira iti wabibonye ko nakurengeye wabibonye ko nakugire neza Imana bari abantu yabafunza amaso kugira ngo itambutsa be baratambuka baratambuka barakanguka barirukanka noneho rero bari abantu bamaze kugera kuri Israeli Israeli dore uko yavuze ngo kuki watubeshye ngo Imana hari giye tugira ngo Imana yatubeshye bene data uzi ko hari ibintu bijya biba byibyago rondora jyamo byawe igihe Imana itaraseruka igihe utari wabona igisubizo nyacyo kiri imbere yawe wibaza byinshi wari wibaza ngo Imana yaranshutse nka Yeremiya Yeremiya ati uwiteka aranshutse nanjye pe ndashukika wari wicara ukavuga uti Imana warandiganije Imana warambeshye uzi ko kandi ntiyigeze kubeshya ahubwo nukubera ko iri ikoresha inzira n'uburyo wowe ute expectingaga ko buba gutyo wowe si byo watekerezaga wowe si byo warutegereje wowe si byo wibwiraga twibuke na Imana hatubunagiraga ngo uburyo dushaka ku Imana ikora turabushushanya ngo ikimbwira ku Imana yakoze nuko umugaragu w'Imana aza kuza agasohoka agahamagara uwiteka Imana ye agafata intoki ye akagaza ku bibembe byanjye yarangiza ngakira ngataha ngasubira muri Siriya uranyumvira uko twabaye dushushanya uburyo Imana iri budutabare twarangiza bitaba gutyo tuti yadushutse Imana ntabwo yari yashutse Isirayeli haleluya Imana ntabwo yari yabashutse ahubwo Imana ni nziza yari kukaze mwene data mwene data sinzi wa niba byari byakubaho cyangwa sinzi niba utarabigeraho ntabwo byoroshye iyi Imana itangiye kukwigisha gutinda kwayo inzira zayo izindi nzira zitari wowe ubundi buryo irikoresha ntabwo byoroshye iyi Imana itangiye kukubwira ngo ceceka ako wacecetse kandi mwene data nkiraho ngaho reka mvuga aka kantu umwuka wera urakoze kukambwira reka nkubwire niyo mpamvu burya jya wisuzuma Ijambo ry'Imana navuga ngo mwakwisuzuma ntimwagibwaho n'urubanza. Burya njye wisuzuma de temps en temps. Uhagarare gato wisuzuma uzi impamvu. Koko ibyaha bituma tutumva Imana. Ibyaha bituma twishuka. Niyo mpamvu iyo weza ubuzima bwawe uko ushoboye biroroshye cyane ko ushobora kuvuga uti mwami nyereka icyo ntabona. Mbwira icyo ntabona. Mbwira ikintu kiro gituma ntabona ubwiza bwawe. Ntabona gukora kwawe. Niyo mpamvu nta mutima ugucira urubanza. Uravuga utoke. Nta kintu mbona. Kandi niba gihari buri Imana iraza kukinsobanura. Kuko Imana nishaka kukubura. Yesu ashima. Gutunganira Imana. Gutunganira Imana bivuga gukora ibyo uzi warukwiriye gukora.
gukora ibyiza wari ukwiye gukora kwihana ibyo wari ukwiye kwihana rero jya ubikora bituma ijwi ry'Imana rikugeraho vuba bituma ubushake bw'Imana buza butavangiye ukabyumva cyane Yesu ashimwe cyane rero bariya bashoboraga gutekereza ati Imana iradushutse ntiba yagushutse iyo rero wice kinzu ugasanga nta kindi gihari gubwa neza gira amahoro tuzu uvuga utuwite karabizi ubu ngubu urugendo ndimo nuwiteka aho ngeze nuwiteka Yesu ashimwe cyane rero kwizera ndagira ngo mbabwire ngo gutungwa no kwizera ni ijambo rikomeye ko no kwizera kwizera iby'Imana wayibonye kwizera Imana kwiri kugutwara neza ijambo ry'Imana ritubwira abaheburayo 11 haratubwira ngo kwizera ni ukumenya rwose ibyiringirwa udashidikanya ko bitazaba kumenya rwose udashidikanya kubyiringirwa bitazaba kuba sûr kugira assurance ko ibintu ntarebo ibintu ntareba ni nako kutumenyesha nyine ngo ibyo tutarebesha amaso bizabo nibyo ukuri kwizera iyo ugendana n'Imana bizagenda bigusaba kwizera ntabwo ushobora kugira facts zose ntabwo ushobora gusaba mukanya gato evidence zose ngo zize zicaraho ngawe Imana izaho ikujyana cyo yizera Yesu ashimwe Abisirayeli rero ntabwo bashoboraga kuko na Mose babonaga Mose saraza n'ubwato biraza kugenda bite reka twigire imbere wumve kuri 11 rero ngo batakira uwiteka bene data amagare reka tuvuge ku magare urakoze inshuti yanjye amagare uwiteka akoragashye ahari amagare n'imbere cyangwa n'inyuma aho waruzanye aha no nagize ngo ni amagare bavanyemo okay noneho rero uwiteka ngo batakira uwiteka kuri 11 ngo se ntamva zari muri Egiputa kutuzana ngo dupfire mu butayu koko niki cyatumye utugirira utyo kudukura muri Egiputa bene data bakundwa iri jambo duherutse kurivugaho mperutse kurivuga mbabwira ngo ahantu hakubwira ko Satani yaje naha n'abantu baterana amagambo naha n'abantu iteka bitana ba mwana eh buriya ni ba Mose baduhemukiye oh n'uyu nguyu oh n'uriya munyeshuri oh n'uyu kuva bangaje uyu muntu mukazi ugira ngo hari amahoro dufite ubu ibintu byose yarabihindaguriye ibintu byose biratunaniye oh hanyuma noneho ariko bari abayobozi umuntu yabagira gute koko hanyuma donc abantu bagomba gushaka abo barega umugore azarega umugabo arega umugore arega abana donc ikikubwira ahantu Satani yateye abantu bararegana mwene data hariya rero naho bati hey uba ahantu ariko mwabantu b'Imana murebe ukuntu abana b'Imana twabaye uzi ko aba bantu bari babonye akaboko k'Imana hari igihe ntekereza bene ibi bintu ukuntu tubikora kuko hari igihe twasoma abayisraeli tukagira ngo ntitubikora bene turabikora umuntu akibagirwa neza ibintu Imana yakoze akibagirwa imbaraga z'Imana yabonye akibagirwa ububata yarimwo akibagirwa ibintu yasimbutse akibagirwa ikibazo cya none kigasiba ibyiza byarangiye ikibazo cyanone kigasiba completely ibyejo mwene data kizwa ikibazo cy'uyu munsi ntikikakwibagiza ibyiza Imana yakoze ngo ari kubundi ubu ngo murareba mugasanga ngo byari bibananiye ngo kandi twari twabivuze ngo ugeraho ntitwari twabivuze umuntu yari yakubwira ngo nari narabivuze abantu bari bakubwira ngo aha ntitwari twarabivuze kuko imbere hatazwi mwene data ndahamya neza ko mwese ubu buhamya mu bugira ibi bintu mubiza kubera iki kuko Imana ntiraseruka Imana ntiraza Imana ntirakora bati ni mwebwe Mose arumirwa na Rone niko nibwira ariko resumant Mose nawe icyo gihe yari yizeye Imana ariko basakuje bigiye imbere buriya rero haba harashizemo igihe bigiye imbere Mose ajya gutakira Uwiteka nawe Uwiteka aramubwira ati kucyo ntakira babwire bagende wiza kuntakira nawe wemeye ibyo bavuga nawe unzaniye isengesho rivuga ibyo bavuga nawe mu isengesho rya uri urambwira ibyo bavuga mbese ubwo nawe wemeye ibyo bavuga mwene data mbere yo gusenga n'ibyo ubwira Imana jya ubanza umenya aho Imana ihagaze Imana ni nkaho yabwiye Mose tu ubu rero nawe urikoze uzanye iryo sengesho ga uzanye babwire bagende ntabyo unsenga ntabyo wikwirirwa umbwira babwire bakomeze yeho nabahagurukije naho nabanyujije ni hazima mwene data twizera Imana ngo Egiputa yari nziza kuruta ubutayu ibaze Egiputa yari nziza
kuruta ubutayu. Rero Uwiteka abwira Mose ati Mose komeza mugende. Mose baragenda. Bageze imbere rero intambara irabaye. Bagombaga kwambuka. Uwiteka abwira Mose. Ubwo mu ruhande rumwe hagurukije Farawo muvyibuke ikimana ikora mu rugamba rw'ibikurwanya sivyawe kubimenya. Ariko bibike mu mutima wawe. Uribaza kugira ngo Imana ivuge iti amagare ndayagenzane. Kuvuga ngo inziga z'amagare irazica amagare ntiyakomeza tekereza iyi Imana ikurwanirira ibi nikora muri candle enemy gukora ibintu bituma batakomeza kugukurikira baba dekuraje ariko bene data ari kintu mbabwira hano barabazimu n'abadayimoni ikintu cyose muzajya mukora mujye mumenya ngo nababanga nabanzi ababahemukiye kuko abana b'Imana bihutira kurakarira abantu no kugira no ahangaha Farawo n'abagaragu be bivuga abazimu n'abadayimoni ariko mu buzima tubamo bikoresha abantu Satani akoresha abantu umwana w'Imana iteka urababarira Imana niyo ibikora urubanza rwo kukazi kawe rugukiza neza ikagenda ikarugukiza ikabikora ariko sahawe wo gusubirayo nguvuge ngo wa Imana yanjye ntiyagaragaye ibi nibi ibyo nabyo Imana yazabikubaza Imana yazabikubaza kuko niyo igurwanirira niyikuburanira kandi niyiguha ubutsinzi ahasigaye nabariya ikabagenza uko yo yabishatse izina rya Yesu Kristo rigahabwa icyubahiro noneho rero Mose arambura yankoniye Mose arambuye yankoniye inyanja icikamo kabiri ariko hagataho ayo magare nyine arakururutse birabashobeye bananiwe kwiruka nta bintu atafashe Farawo hanyuma noneho Mose ararambuye kuri 19:20 hari ijambo ryiza rihari ubwo kwa Farawo bacitsemo igikuba ngo inyanja neza icikamo kabiri inyanja icikamo kabiri haba umucyo n'umwijima ngo marayika w'Imana wajyaga 19 w'Imana wajyaga imbere y'ingabo z'abayisraeli arahava ajya inyuma yabo nyumva iyo strategy ya nkingi igicu iva imbere yabo ihagarara inyuma ugurumva ubuhanga bw'Imana iravuga iti hinganze nginyuma urumuri ruraza kugera n'imbere ariko bariya birahinduka umwijima kuko ntabwo bamenyereye umucyo w'Imana ntabwo bazi umucyo w'Imana nuko byagenze bagwa mu nyanja mwabisomye bagwa mu nyanja ibintu biba bibararengerwa abandi ngo urukuta ruracika amazi aforma mur ebyiri urukuta iburyo n'urukuta ibumoso ngo bagenda ahumutse ngo hagati aho ngaho bacitsemo igikuba uwiteka aba arabiyeretse ikiza cyabaye n'ikiriro bene data ngo batinye uwiteka batinya uwiteka kuri 31 batinya abayisraeli babona ibikomeye uwiteka yakoresheje imbaraga zo ze ku banyegiputa ubwo bwoko butinya uwiteka kandi bizera uwiteka n'umugaragu we Mose bene data bakundwa inshuti z'umusaraba ndagira ngo mbabwire ikintu buriya ni ikintu kimwe kwizera uwiteka ni ikindi kwizera Mose ni ikintu kimwe kwizera Mose no kwizera uwiteka biriya bintu bibiri byabaye ubutsinzi ngo bizera uwiteka bizera Mose kuko bashoboraga kwizera uwiteka ariko ibya Mose bikajya ku ruhande na Roni hanyuma bakizera Mose bakananirwa kwizera uwiteka birakenewe byombi mu izina rya Yesu Kristo bariya abantu bari bayobowe bari bafite umushumba Imana igomba kuvugiramo bakabyumva ariko bananirwa kubyakira bageze aho ngaho baratubwira ngo barabyemeye ariko muhagarare murebe nitugera imbere tuzareba ukuntu kwizera Imana byaje guhinduka ubusa tuzabona ukuntu kwizera Mose icyo nifuza mwene data inzira yo mu butayu igiye kutwigisha iki ubuzima bw'umukristo umaze kubohoka kuva mu byaha ubuzima bw'umukristo buri jambo sa konti buri jambo rifite icyo rivuga bene data buri jambo risobanuye ubuzima bwawe ubuzima bwo mu butayu imana yo mwijuru itugire neza ngo barizera kuko babonye ikintu batari babona noneho egiputa kugira ngo abantu bapfe ubanza bavuga bati byari ibyo da byarakoretse ariko kubona inzira bari babuze inyanja imbere yabo abanyegiputa baza n'amafarashi n'amagare yabo hanyuma noneho n'ubutayu inyuma yabo bakabona inzira bakabona inyanja bwari ubwa mbere ibyo bintu bibi reka mbabwira ikintu mu buzima bwanyu
ndabasabira ndisabira imani igukorere izagukorera ikintu mu buzima utari wabona iyi imani ishobora gukora ikintu neza neza wa mugana amatwi agacurira injereri ukavuta imani ishobora gukora ibi bintu imani igikora ibitangaza na Mose yarumiwe uziko na Mose yabaga afite inkono ariko yabaga atazi uko imani iza kubigenza gusa Mose yaramaze kwizera ko imani ikora ikimubwiye agakora bene data nimureke dusaba imana ntabwo byagarukiye kuri Mose na Aroni natwe turabana b'imana turaba Isiraeli ntabwo biri ari ibintu byande dusenga imana iduhe kuyizera kwishobora gukora ibirenze ibyo twibwira nibyo dusaba kubera imbaraga zayo zidukoreramo icyubahiro kibi cya Yesu mu izina rye ryera amen amen tujye gusenga imana turasenga tuvuga ngo waba wibuka ibyo wigeze kwibwira ko utazabivamo icyo gusa iyi chapitre iravuga ngo zirikana ko hari ibintu ushobora kuba warigeze kwibwira ngo ibi nzabisohokamo ubi ibi bintu bizarangira ubi iki kintu cyarangira ni indwara n'agahinda k'umutima ni intimba ikomeye ni ugutabwa ni iki n'agasuzuguro na mariraki ni ukubura akazi ni ukubura urubyaro ni ukubura urushako na amahoro se mu rushako hari ikintu wumvuzi waba warigeze guhagara ukavuga uti uwambwira ukuntu ibi bintu bizarangira ariko mwene data mu izina rya Yesu Kristo hari Imana mu ijuru igiye kutwereka ukuntu ibyo bintu birangira yizere tuyizere tubone gutabarwa kwayo Imana yarababwiti mwivunika Uwiteka yabwiye Mose ati babwire bahagarare uyu munsi barabona gutabarwa uyu munsi barabona ko ndwanana nabo uyu munsi barabona ko mba mu ruhande rwawe ijambo ry'Imana riravuga ngo iyo Uwiteka ari mu ruhande rwacu mubica wacu yabande Imana niyo ngabo yacu Imana niyo gikoresho cyacu Imana niyo iturwanira bene data ngo mwebwe mugume hamwe iyo niyo Imana yigeze kubwira umugaragu wayo utwaye Yehoshafati muri ya feri nta nicyo koko mwakora uretse guhagarara mukareba gutabarwa guturuka ku Uwiteka nawe ndakubwira ngo duhagarare kugeza igihe na Satani aza kumenya nguriya muntu kumukurikirana birangoye kuko Imana iba mu ruhande rwe Imana iramurengera ibico byose tumukoreye inzira zose tumupangiye ibintu byose tumupangiye Imana irabitegura ikategura iyo mitego ikamutabara bikubere bityo niko nkwifuriza mu izina rya Yesu Kristo Mwami Imana igira neza ngushimiye ukuri kwawe gushimiye ibyiringiro uduha gushimiye ubutabazi bwawe ngushimiye kuvuga ngo muhagarare gusa Yehoshafati waramubwiye ngo mwireme inteko mugume hamwe mubane amahoro mwene data ndagusabira ahuba ahuri mwireme inteko ijambo ry'Imana riravuga ngo un royaume divisé Satani yajya gutera abantu arabadiviza mwebwe mu babiri mu batatu muba bake uko mungana mu muryango mwireme inteko mwegerane mwireme inteko mu rusengero twireme inteko muri omega twireme inteko ijambo ry'Imana rirambwira ngo mu byakozwe n'intumwa icyatumye umwuka wera bamanukira ngo bari bahuje umutima bari ahantu hamwe mu mwanya umwe mu izina rya Yesu Kristo ndagusabira ngo iwanyu mu byawe mu bawe mwireme intego mwemeranye muhuze mase murebe gutabarwa n'Uwiteka Isirayeli yumviye Mose yumviye Uwiteka bariyegeranya bahuza umutima Imana iraseruka mu izina rya Yesu Kristo Ijambo ry'Imana riravuga ngo ukuri musohoyemo abariko mugenderamo ndabwira mwebwe ukuri musohoyemo abariko mugenderamo kandi niba mutekereza ko hari ikindi kibatekeresha ukundi icyo nacyo kizasobanuka ariko aho mugeze mugendane
aho mugeze muhuzi aho mugere mwemeranye asigaye imana ibatabare mana ndagushima ndagushimira ibyo uvuga ndagushimira ukukora ndagushimira bubohora turi muri operation bohoka ndagushimira kubohoya imiryango ndagushimiye kubohoya aba bantu ndagushimiye kubohoya iryo tsinda ndagushimiye kubabohora mwami ndagushimiye kubavugisha kandi bakumva ijwi ryawe mwami ukabatabara ushimwe uhabwe icyubahiro mu izina rya buri gera amen ndabifuriza icyumweru cyiza icyumweru cy'umugisha icyumweru cyo gukomeza kubohoka no kumenya imikorere y'Imana amabwiriza y'Imana amategeko y'Imana ibyo yahamije n'ibyo yemeje kugira ngo bijye bikurinda nka Dawidi ati nabitsi ijambo ry'Uwiteka mu mutima ngo ntagucumuraho Imana iduhana umugisha mu izina rya Yesu amen